Wataye irangamuntu, wibagiwe nimero zayo, reka guhangayika, ngwino ngufashe. Subscribe me. Komere cyane, nongeye kubasuhuza, mboneho gushimira abantu bakoze subscribe kuri iyi YouTube channel yacu ya Mwungeri once again, nongera kwibutsa nawe utari wayikora kugira ngo ube watanga nawe umusanzu kandi kuri subscribe ujye ukomeza kubana natwe mu biganiro bigiye bitandukanye, amavideo amwe n'amwe tuzajya tugenda ducishaho, dukomeze kuzamurana tunafashanya mu bintu bigiye bitandukanye. Uyu munsi rero hari umuntu wanyandikiye inbox arambwira ati se ko hari ibibazo bimwe na bimwe tugenda duhura nabyo kuri serivisi z'irembo, nta kuntu bazadufasha. Noneho kubera ko hari amakuru mba ngiye mfiteho, ndavuga nti reka nze nzaze dufashanye mbasobanurire etape by etape. Uyu munsi rero nkaba naje nje kubasobanurira ku bijyanye n'umuntu waba warataye irangamuntu ariko akaba adafite amakuru y'ukuntu yabigenza, kuko hari umuntu uta irangamuntu akaba nta nimero zayo afite, ugasanga nta hantu yigeze kuzandika, nyine akabaho nk'igihe kinini yarabuze irangamuntu ye. Iki gihe rero nicyo kugira ngo ubane natwe, ukande kuri subscribe, duhe na like na comment yanyu ibikenewe, hanyuma mubane nanjye ngiye kubasobanuriraho ku muntu wataye irangamuntu akayita ariko yaribagiwe nimero zayo cyangwa se nta hantu yazanditse. Iyo wataye irangamuntu rero ni ibintu byoroshye, hari igihe usanga nyine umuntu aba atabizi koko, ariko ko ntabwo warenganya umuntu, hari amakuru amwe n'amwe umuntu aba adafite. Ku muntu wataye irangamuntu, iyo wataye irangamuntu ariko ukaba nta nimero zayo wari ufite cyangwa se nta hantu wazanditse, ikintu cya mbere ukora ugomba kujya ku murenge, ku biro by'umurenge bikwegereye, wowe uragenda ukavuga amazina yawe, nimero zawe z'irangamuntu bahita bazikubona muri sisiteme bakaziguha, hanyuma ugahita ujya ku irembo ukadekarara irangamuntu. Irangamuntu ku muntu wayitaye wishyura amafaranga 1500 ku irembo, hanyuma hari akamesaje kava kuri telefone yawe ugahita ukajyana kuri RIB y'ahantu wifuza ko irangamuntu yawe izasohokera. Tuvuge wenda ntabwo ari ngombwa nimba arafata irangamuntu, wenda tuvuge muri Nyamasheke, Ngororero, Rutsiro n'ahandi, ntabwo ari ngombwa ngo nimba warayitaye ngo wongere gusubira Ngororero kujya gufata irangamuntu. Umurenge wose waba urimo iyo wataye irangamuntu, wowe uragenda ukadekarara ku irembo, bakaguha akamesaje ukakajyana kuri RIB, bakagushyira muri sisiteme nk'umuntu wataye irangamuntu ukeneye kuyifata bwa kabiri. Kuri RIB naho hari akamesaje baguha, bagahita bavuga ngo ngakajyane ku irembo wishyure, utegereze ukwezi kumwe irangamuntu yawe izaba yasohotse. Nibyo koko nyuma y'ukwezi kumwe irangamuntu iba yasohotse. Aho rero hari ku muntu ushaka gufata irangamuntu ye ya kabiri. Noneho tugaruke ku muntu wenda ushaka icyemezo gisimbura irangamuntu. Icyemezo gisimbura irangamuntu ukuntu bigenda rero nabwo ni ukuzana izo nimero wavanye ku murenge ukazizana ku irembo bakagufasha. Nuhagera umwejenti w'irembo azagusobanurira agufashe. Rero mwakoze kubana nanjye, nimba hari ikindi kintu wifuza gukurikirana ku irembo watwandikira muri comment kandi subscribe na share. Murakoze cyane. Mwungeri once again. Subscribe me.